Muraho nshuti bakunzi bacu, nizere ko mumeze neza ndetse neza cyane, natwe tumeze neza. Ariko hari ikintu kimwe uyu munsi numvise, numva kinteye ubwoba. Ndibajije se ni bya bindi abasenga n'abizera bavuga ko isi ngo igeze ku mpera, ni bya bindi mu by'ukuri usanga bavuga bati isi yararangiye, tugeze mu gihe cy'imperuka. Mu by'ukuri ikintu kiri kuba ni igiki? Habaye iki? Ibintu bimeze bite muri iyi minsi? Muri make ntabatindiye nshuti namwe bakunzi bacu kuri bivugwa biteye ubwoba, biteye ubwoba. Uyu munsi numvise inkuru intera ubwoba, ndavuga nti se ibi ni ibiki koko? Ngira ngo wenda namwe mwayumvise, ariko wenderekanye bahe mu buryo bw'idonido, kuko nayumvise, nayirebye, nayitegereje, numvise ibyabaye, numva nyine binteye ubwoba, ndavuga nti reka mbisangize inshuti zanjye tubane umunsi ku munsi ahangaha. Reka mbabwire, umugabo mwabibonye nimba mujya mukurikira kuri rwa rukuta rwa RIB, rukuta rwa X rwa RIB cyangwa se rwa Twitter, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, batangaje ibintu biteye ubwoba. Noneho nagiye mbona n'abandi banyamakuru bo ku binyamakuru bitandukanye bajyayo. Mwabonye umugabo witwa Kazungu. Umugabo witwa Kazungu yari yituriye mu Busanza. Mu Busanza rero ni bwa Kigali, ni mu karere ka Kicukiro, mu karere ka Kicukiro mu Busanza. Uyu mugabo yaragiye akodesha inzu ku mugabo witwa Pasteur. Amaze gukodesha inzu, noneho iyo nzu arayikodesha, akajya yishyura bisanzwe, yaba mu bisanzwe. Noneho aza gucukuramo icyobo giteye ubwoba, icyobo kirekire. Noneho icyo cyobo rero muti byagendaga gute? Yaragendaga agafata abana b'abakobwa akabafa, donc bakaryamana. Ntiwumbaze uko byagendaga, ariko birumvikana byashoboka ko yabashukashukaga wenda se, cyangwa se akaba wenda yarafite ukundi kuntu abazana, cyangwa se wenda ari abakora uburaya, sinzi abari bo nyine, sinzi abari bo mu by'ukuri. Ariko yazanaga abakobwa akabasambanya, yamara kubasambanya akabajugunya muri, akabica, yamara kukubica akabajugunya muri icyo cyobo. Wenda reka tuganire, sinzi ukuntu byagenze muri iyi minsi. Nimba na kera byarabagaho, wenda abakera muraza kutubwira, njye ntago ndi mukuru cyane, muraza kutubwira. Ibi ubu bwicanyi bw'indengakamere buje vuba, na kera niko byagendaga? Ese ibi ni ibintu bitangiye vuba cyangwa na kera niko byabaga? Utekereza uyu muntu afite ubwicanyi bw'indengakamere? Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu itangazo ryabo bavuga ko ngo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwataye muri yombi umugabo wo mu karere ka Kicukiro mu Busanza, aho yakekwaho kwica abantu benshi akabajugunya mu rwobo rwari ruri mu nzu yakodeshaga. Rero abaturanyi bo muri ako gace baravuga ko bagiye kumva, bakumva hari umunuko ukabije. Urumva nawe igihe yahereye ajugunyamo abantu, buriya umuntu ntagahumura neza, umuntu aranuka iyo apfuye nyine ahumura nabi. Ubwo rero urumva hari umunuko uteye ubwoba. Ubwo rero abantu bakibaza ibyo ari byo, ndetse n'abanyamakuru bahageze wabonaga ko birabagoye cyane kuhahagarara, byari bigoye kuhahagarara kuko hahumuraga nabi cyane, hari icyuka kibi giteye ubwoba. Utekereze rero ukuntu byagendaga, utekereze umuntu wese aribaza yabigenzagate. Yafataga abantu rero nk'uko ubugenzacyaha bw'u Rwanda rubivuga, yafataga abo bakobwa bamaze kuryamana akabicara, arangiza akabajugunya muri icyo cyobo. Ubwo rero ngira ngo igitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda nk'uko abivuga mu ingingo yacyo, ngira ngo y'107, avuga ko uyu muntu ahamijwe n'ibyaha nk'ibyo ngibyo afungwa, ahabwa igihano cya burundu. Ubwo rero uko byagenda kose inkiko z'u Rwanda zizakora akazi zishinzwe, ariko nanone sinzi icyakorwa. Hari icyo uyu muntu yatekereza, ese buriya ni iki? Buriya bugoma aba yarabutewe n'iki? Ejo bundi mu Bufaransa hari umugabo wigeze kugenda afata kiliziya arayitwika. Noneho undi nawe yigeze agira gutya kubita urushyi umukuru w'igihugu Perezida Emmanuel Macron, ubwo icyo gihe bajya kumusuzuma mbere yo kumufunga no kugira ibindi bamubaza, baranza bamujyana kwa muganga ngo bareke
adafite ikibazo mu byukuri mu mitekerereze cyangwa adafite ikibazo cy'ubuzima bigenda bite kugira ngo umuntu akore ibyaha nk'ibyo ubwicanyi nk'ubwo bw'indengakamere ese ubwo abari serious cyangwa mu byukuri aba yaragize ikibazo mu mutima mu mutwe adakomeye ku buryo abasha gukora ibintu bibi nk'ibyo ngibyo ubwo rero ngira ngo birakwiye ko babanza kujya kumujyana kwa muganga bahebe nimba ari muzima barebe ikintu nyine gituma akora ibintu nk'ibyo rero birumvikana zabazwa mu butabera zabazwa impamvu yakoraga ibyo impamvu yishe abo bantu ikindi n'umubare w'abishwe ntago uramenyekana kuko imibiri yabo yamaze kwangirika ku buryo utamenya ngo ni bangahe ubwo rero nawe wenda arabazi abaza umubare wabo azi umubare wabo uko byagenda kose nawe azabisobanura avuga ati wenda nishe bangahe bari bangahe bari 10 20 se cyangwa bangahe ntago umubare nawo mu byukuri uramenyekana ariko biravugwa yuko babonye ari benshi cyane ubwo rero urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rurashimira abaturage bagerageje gutanga amakuru ku gihe kuko inzego z'umutekano ku bufatanye n'abaturage nibo babashije kumenya ayo makuru ndetse bayageza ku nzego z'umutekano rero bituma bamenya mu byukuri uko byagenze ni ibintu biteye ubwoba ikindi mujya mwumva rimwe na rimwe kumva ngo abantu baburiwe irengero byagenze gute birashoboka ko umwana wawe w'umukobwa nawe yagenda muri ubu buryo ukajya wibaza ahantu yagiye ugasanga ntuhaze wenda baramwishe waruzi ngo yagiye wenda mu kazi cyangwa se hari igihe abantu bagenda bakabura ukajya ugira ngo umuntu arahari cyangwa se yenda yigiriye hanze cyangwa se nimero ye yavuyeho cyangwa se telefone ye barayibye ibintu nk'ibyo ngibyo nyine umuntu ajya yibaza iyo yabuze umuntu ariko mu byukuri ushobora gusanga bifite aho bihuriye n'ubu bwicanyi ugasanga umukobwa wawe baramujyanye baramwica mu buryo ibyo rero nabyo birigisha ababyeyi cyangwa se n'abandi bantu bashinzwe gukurikirana abantu babo kuba maso no kubaba hafi kugira ngo bajye bamenya ubuzima bwabo bwa minsi yose muri make rero bakunzi bacu ni inkuru iteye ubwoba ni inkuru ibabaje ni inkuru iteye agahinda ni n'inkuru ariko iteye ubwoba ni inkuru iteye ubwoba aho umuntu nyine afata abana b'abakobwa akabafata ku ngufu reka bariko mbyita kuko nta wamenya uburyo yabicaga kubera iki yabicaga nta wamenya impamvu yabasambanyaga yangiza akabica urumva noneho urumva bajye kwa bakabona haje umukobwa ntibamenyaga nimba yasohotse cyangwa atasohotse noneho ikindi ni igipangu gifunze kuko nk'abanyamakuru bamwe bavugaga yuko kuhinjira byari bigoye ni igipangu gikinze ku buryo bitari byoroshye ko umuntu yapfa kukinjiramo urumva rero byashobokaga ko yinjizagamo abakobwa yamara kubinjizamo agafunga abantu ntibabe bafite amakuru y'ibyabaye inshuti zanjye rero birababaje umuntu wese byamukora ku mutima ariko si vous plaît mukurikirana abana banyu ese umwana w'umukobwa yavuye mu rugo akagenda abagiye hehe ese ukurikirana aho yanyuze mu byukuri ese aragaruka ntagaruka ibyo byose ndumva ibi ngibi ari isomo rikomeye ku babyeyi ndetse n'abandi bantu bita ku bana bashinzwe abana n'ibiki n'ibiki rero ikindi umuntu yavuga ni ugutangira amakuru kugiye nk'uko inzego z'ubuyobozi zikunda kubivuga ese donc ukurikije nk'uko abaturage bari kuvuga bati hakwiriye kubaho kujya umuntu amenye mu byukuri umuntu mushyashya winjiye muri aka gace aje gukora iki kuko urumva ko wenda nk'abo bakobwa bazaga binjiraga bisanzwe ntumenye wenda icyo baje gukora ntubyiteho ntibabyiteho n'ibiki n'ibiki ikindi kintu nanone kirimo abaturage baravuga yuko umuntu cyane cyane nk'inzego z'ibanze zikwiriye kumenya mu by'ukuri akazi abaturage bayoboye bakora ese uyu muturage wawe akora iki ntukimenye ugikurikirane umenye akazi akora birashoboka ko byaba ari uko nguko cyangwa se ari ibindi bintu akora bitemewe n'amategeko ibyo byose bigakurikiranwa ariko uko byagenda kose ni ubugome ariko busize isomo ukwiye gusigira isomo abantu ku buryo bamenya gukurikirana abana bakurikirana abakobwa babo bakurikirana abana babo mu buryo bwa rusange rero noneho n'inzego z'ibanze zikikubita agashyi zikamenya ese uyu muntu winjiye aha ngaha ni muntu ki
cyane cyane ko ahantu hafi hose ari rondo ry'umwuga ibyo byose ka byakurikiranwa ariko biteye ubwoba uraza kujya muri commentaire ugira icyo bivuze ariko twebwe twumiwe nge numiwe abana yishe abana bakobwa yishe ntago haramenyekana ari bangahe ariko we arabafata yabazanaga akabafata akabasambanya yarangiza akamwica akamujugunya muri iki cyo urumva nawe umuntu wacukuye icyobo ni ibintu yateguye ntago wamenye impamvu yabyo ese byagenze bite byatewe n'iki habaye iki ni iki kintu cyatumye uyu muntu afata icyemezo cyo kujya yica abantu akabajugunya mu cyobo yicukuriye bwe uwe ubwe none se yarabihambiye mu nzu neza neza arabahamba biteye ubwoba so mugumane natwe kuri iyi channel yacu amakuru n'ibiganiro tuba dufite umunsi ku munsi ni byinshi kandi bivuga kuri sheje zitandukanye ariko iyi nkuru ntabwo yagombaga kubacika ntayibabwiye so mugumane natwe rero ukande kuri subscribe ukande kuri share like comment and so on hanyuma imana ihe iruhuko ridashira bano bantu bapfuye muri ubu buryo bw'amayobera mu buryo bw'agaherere ba mu byukuri biteye ubwoba so mugumane natwe.